Sha, iyo umenye ukuntu ikote wambaye rinuka, si wari kunsaba kuguhobera. Dore ifuke nkaba umwana. Ifuku ryumvishe. Ahubwo umaze iminsi ngaho unywa inzoga? Ndi umusilamu, nta nzoga nywa. Inna lillahi! Uri iki? Wowe umeze nk'uko uwo mwegeranye yabeshye ko ari uko yicaye ahantu habi, ubundi ari inzobe. Ati ntuzimfatire. Aba bagabo kunuka kuri bo ni gahunda ya leta. Wowe nupfa ntuzanuka. Noneho uri umupfu, ugenda. Ese ninde ubivuze? Birivuze, chéri. Si ubona ririya kote ni uko atari umuntu, ubundi ryaba riri kurira risaba isabune n'amazi. Uzi iki kigabo noneho kiratuza koko. Sinari nzi ko hari abagabo baba banuka nk'ihene. Basha, yewe, ko twanze kubabwira uko twabumvishe, bivuze ko nta mazuru tugira cyangwa turi ibiragi? Ngaho uvuga niwe, nanjye ndi umwana, umuntu w'umugabo koko. Mbwiza ukuri, nawe uheruka koga ryari utabeshye koko? Ejo. Byahe ko njye nashiraho n'10,000, ko umaze iminsi itari munsi y'5 utoga? Yaba yari ikote na furasi ubwo, kandi katari buri gihe, kari uko nabyibagiwe. Ariko se tubwizanye ukuri, bimera gute kubaho utoga? Sininde utoga hano? Icyo kigabo mwicaranye. Ese mbana nawe? Imana ishimwe, kuko napfira mu nzu aho kubana nawe. Imana yanyijyanira. Ubundi ibyo nibyo byatuzanye, reka dukore icyatuzanye. Reka mbanze nzane akantu. Reka mbwire Satani, reka mbwire nuza we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Genzi bite keri ko wambaye agapfukamunwa? Mama, aba bagabo batumereye nabi. Babakoze iki se? Mama, uzi ukuntu hano hantu hanuka? Uriya we noneho afite ifuke, ni ifuke ya Primus. Kumva bikirimo. Mbega Primus 8 ntabwo zapfa gushira gutyo. Ikibazo ni abana banjye mugiye kwangiza. Oya, abana kubera ko bataba babizi, wanababeshya ko umuntu arwaye amenyo. Ariko rero nawe nyoko akurebe, umenye gute ko ari irya Primus kandi utanywa inzoga? Ubwo nabyo babimwigishije. Mwa bagabo mwe, musohoke. Mada, wifata umwanzuro gutyo, basi reka tubanze tubiganire abana badahari. Keri, mube mugiye mu nzu. Mama, tujyane nawe udapfira. Oya, ntacyo chéri, mugende ndaje. Yeyeyeyeye, kubaho ni buhene. Ufite igikote kinuka, agatsindwe n'Imana, aho kunutsa umunwa nanutse ikote. Ko mwambwiye ko ifuke ryanyu abana batarimenya, babyumvishe gute? Mabusha, rega abana b'i Kigali kugeza ubu baba baragenze ahantu henshi, baba baranyuze mu bintu byinshi, ntabwo bariyoberwa. Ariko mabusha, njyewe ikintu cyo nakwizeza, biriya nta kintu biri bwa affect ku bumenyi turi buha abana bawe. Mabuja, urazi sinzi ko ufite abana b'ibirara kuriya. Kuki? Niyo mpamvu muri hano nyine, mubigishe bazabafate. Urumva tugeze dusigaje. Wowe gusa ntunyurwe ushyireho tip. Sinabibabwiye se ko njye ndi bunabongeze nimunyigishirize abana banjye bagafite? Kurumva turi no kubarera. Ariko Harimo munabigisha nabi, mutaha murasohoka nta n'ijana mubonye. Nta kibazo. Keriya, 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 zana na musaza wawe muze mwige. Abana, muze kwirengagiza ibintu byabaye, mutekereze ku cyo mushaka kugeraho. Uvuze neza, kuko tutabyirengagije ntabwo byakunda. Muri mwe ninde wiga mu wa gatanu? Ni njyewe. Okay, njyewe urakwigisha. Kuba ari wowe unyigisha ni byiza, ariko kukwegera ndumva atari ngombwa. Uriga ute se? Sha, egera ureke imiteto, uragira ngo uzatsindwe uwanyu. Ntabwo ubona ko abandi bakataje? Egera hano nawe. Oya we, oya, negere me. Ndagukindura erega, ndi umwarimu wawe. Uri umwarimu se kuri ihene? Turashize none. Ariko abana bafite n'agasuzuguro, urafata umuntu w'umugabo ukamwita ihene. None se mwari nibe n'ihene? Nta hene nzi nka Primus, siko wagira ngo bakwinitsemo. Petit frère, jya ureba icyo ushaka kugeraho, ntiwite ku bicantege. Sha, ibindi wakihangana, ariko uwo mwuka uri guturuka darabushi mawazo. Ndakubwiye ngo ngwino hano. Unsindishe? Hari inzoga ubona mfite se? Uwo mwuka ubwawe wagusindishe reka. Betty, ndabibwira mama wawe. Shamabja, akazi ko tugakoze, turagakoze kabisa. Ikintu kibomboye kiza. Aba bana nta kintu na kimwe bifite. Reka reka kabisa, ariko tubamenyemo ubumenyi. Udusheri, hari icyo mwafashe? Twagerageje, mama. Abatica, ndabona akazi mwagakoze, byagenze neza. Rwose mada, abana si ngabo, nawe nushaka kubibariza bazatsinda ahubwo. Byiza cyane, nari nzi ko mutanasoza pe, ariko niba ibyo mwabigishije babifashe, nta cyiza nkabyo. Mbabaze utubazo twumva, ubundi mbahembe mwitahire. Nta kibazo mabuja, babaze rwose, twebwe ikintu cyose twasabwaga twagikoze. Kandebe bana ba kane guteranyaho gatanu ni kangahe? Njyewe, mama. Yego Keriya. Ubona ko uwanjye Ni niyaminiye. 12. Aha none. Rimwe guteranyaho gatatu? Kabiri. Aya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 , ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? 10 gukuramo kabiri? Gatanu. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabiri. Gatanu gukuba gatanu? 15. Rimwe gukuramo rimwe? Ni kabiri. You supposed to be a dinner man serving dinner to the students in the secondary school. Mama, ibyo Kera yavuze ariko. Wabonye ko umwana uzi ubwenge yabonye ko mushiki we Ndumva yabigize. byose ari byo. Salamu alaikum wa alaikum wa barakatu. Niko hanyuma nkashaka kubaza, nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Yewe, si urw'umwe. Eh.